Ntekereza nti ariko hari amagambo yose amaze iminsi avugwa mbadaha natwe tubyumve abantu twabanye na pastor bishyisi mu murimo iki ngiye kuvuga mu cyumve n'ubukoko agize atya tukabona duhingutsemo hagati ubu ntiyaduseka ibyo turimo tuvuga zina pastor mshyisi ni rigari cyane ako turimo tuvuga ni gato cyane rwose no kukajanisha bya ruhanya ariko iyi si dutuye ni kwimeze tugomba kuvuga bansabye ko rero ndavuga group tutangiza indirimbo ya 45 pastor ayikunda cyane iyo ndirimbo ya gatatu ifite amateka kuri pastor Mpyisi William Dr. William niwe watanze ubuhamya bwa mbere hano avuga uburyo yamenyanye nawe avuga iteraniro yigeze kuza gukorera hano mu Rwanda akiri na Nairobi iryo teraniro ryabaye mu 1995 mu mpera z'umwaka twari i Remera mu ntara ya Remera nge rero nari ndi Remera mpaba ndetse mpari n'umukuru w'itorero mu bateguraga izo gahunda nabaga ndimo iminsi 16 rero twamaranye ari muri ayo materaniro twita amavuna abadivantiste barabyumva neza amavuna na materaniro yivuga butumwa pastor rero niwe yatuyoboyemo ubwo buri munsi buri mugoroba twakoreshaga indirimbo ya gatatu nzabona Yesu mu maso rero kuko kuri je ari indirimbo y'amateka kuri pastor niyo nshimye ko dutangiza gahunda ha groupe duturuka hamwe nawe yo kugira icyo tuvuga ku mibereho gito cyane ndasaba rero iteraniro ryose ntabwo turirimba twenyine niyo mu gitabo turayizi yenda uri kubyuma numvise indirimbo ya gatatu uri kubyuma niba yayibona vuba kugira ngo ayidutangize nzabona Yesu mu maso Musaza tujyana niho nzamwitegereza ko ari we wamfiriye nzamurora mu maso ye turi kumwe mu ijuru natwe kandi n'ubu uri kumwe natwe uhimbazwa iteka ryose turacyakeneye rero gukomezwa nawe
ndakwereka itsinda riri imbere y'iteraniro n'abavuka hamwe n'umubyeyi wacu batuvuyemo urushije kutubashisha gutekereza uko yabanye nawe kugira ngo natwe tubashishe Imana kugera mu kirenge muke kuko yakigeraga mu cya Yesu dutuze kutubashisha kwakira Yesu mu bugingo kugira ngo nkuko yamubashishije natwe tubashishe akakandi ukomeze ubane natwe rero umuvandimwe Habineza agiye kuvugira igurupi iri aha ngaha umwuka wera w'Imana akorane nawe dukeneye guhumurizwa kuvuye mu ijuru ukomeze kumvikane mu mitima yacu twese ubwa Yesu umukiza wacu mwicagire iteraniro rero turi benshi hano murabibona ntabwo twese twavugira hamwe ngo twabarambira nubwo amagambo avugirwa aha ngaha ntabarambira ariko mu buryo bwo kubahiriza gahunda twashimye yuko Habineza Jean Baptiste natambukanye ngere ni ugiye kuvuga bike cyane niko nabivugaga ni n'ubusa gusa ku buzima bwa Pasitori Mpyisi ni izina rigari rwose ariko natwe dufite icyo tugomba kuvuga muri iyi gahunda umubyeyi wacu Imana yaduhaye tukavuka hamwe nawe nta gisa nkabyo tukomeze tubizirikane nubwo tuzamukumbura ariko Imana izajya ikomeze mwiriwe neza Yesu ashimwe banyakubahwa muteraniye hano twaje gutaramira umubyeyi wacu Pastor Ezra Mpyisi aba turi kumwe nk'uko yavuze mu itsinda ry'abanyarwanda icuma wa mwata nk'uko muzi Pastor yakundaga kubivuga ariho yavukiye yarerewe yize yigishije ndetse yatanze n'ubutumwa aba turi kumwe twese tuvuka ku gasozi kamwe na muze pasiteri Ezra Mpyisi twaturutse hirya no hino kuko turamuzirikana yabaye umubyeyi wacu nubwo abenshi twamumenye nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi ngira ngo twese tuzi imyaka yari afite uretse nk'abakuru bari hano yabonye muzehe David Munyurangabo ntiyaje hano ndetse na murumuna we Jean ngira ngo hari nibo baba bazi babanye ariko twebwe abenshi hano twamumenye nyuma ya Jenoside ariko twaramwumvaga mu makuru Pasiteri Ezra Mpyisi nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi aho agarukiye mu gihugu urumva yagiye agaruka ku ivuko ariko ndagira ngo abwize ukuri abo banganaga inshuti y'urungano nta n'umwe yahasanze Jenoside yakorewe Abatutsi yarabatwaye ndetse na benshi bo mu muryango we buriya kubura umubyeyi kubura umuvandimwe kubura inshuti nka muzehe Pasiteri Ezra Mpyisi yabaye inshuti yabaye umubyeyi w'abantu benshi kubyakira biragoye nubwo Gerard yatubwiye ngo twishime twakwishima kuko atabarutse neza tukanishimira ko atabarukiye mu gihugu cyamwibarutse kandi yakundaga Gerard nubwo yatubwiye gutya ariko buriya kumva ko umuntu utazongera kumubona kuri isi ya Rurema nubwo abizera twemera ko hari abo tuzahurira ntabwo byoroshye tubonereho rero kubwira umuryango inshuti abavandimwe ngo mukomere je ubahagaze imbere nagize amahirwe yo kuganira Pasiteri Ezra Mpyisi ariko si cyane urugwiro yari afite kuko nababwiye ko abenshi hano twamumenye nyuma ya Jenoside
waragenda ukamusuhuza ukamwibwira ndi mwene kanaka cyangwa umuzukuru wa kanaka kuko wowe ntabwo wamushobora kumwibwira ngo akumenye waragenda ukamusuhuza akagusuhuza wamara kumwibwira wamubwira umubyeyi cyasogokuru wawe akongera akaguhobera ati garuka hano wagahunguwe ati ngwino hano wagakobwa ibyo byose turabizi ni rwa rugwiro rwe rero yagiraga je twaganiriye bitewe no yangaraga na papa bari baraniganye aho rwa mwata ariko numwumve ko biba bariganye giza amashuri nkaye ntabwo ariko bimeze na amashuri abanza nkahura wamuganiriza wamwibwira agatangira kukubwira amateka agahira iwanyu mu muryango wanyu akakubwira uko bari babayeho ibyo bari batunze uko mwari mubayeho niko yakoraga ati ndibuka ibi n'ibi n'ibi cyane yakundaga amateka uko twabibabwiye dukomoka rwa mwata cyane hazwi twa dusozi kwa mwimana mushirarungu gacuna rwa bicuma na mpanga ndetse na rwa mwata agahita atangira amateka uko by'umwihariko twe nk'itsinda riri hano yatubereye umubyeyi ahatahukiye kuko yagarutse ku ivuko akajya akunda kuhaza hari ikintu mwibukiraho cyane n'abavandimwe bari hano jenoside irangiye habayeho gahunda yo kwibuka gushyingura imiryango ikagiterana uko turi hano muzi ko gahunda yo kwibuka guhera ku itariki 7 kugera kuri 16 z'ukwezi kwa kane nubwo ikomeza kugera mu kwezi kwa 7 ku itariki enye uko twateguraga gahunda yo kwibuka abavandimwe bari hano nta wundi wacu muzi ko habanza gahunda yo gusenga nta wundi muntu wadusengeraga atari pasiteri Zirakiza iyo habaga ikibazo wenda ntaboneke ndagira ngo mbabwire ko byabaga intambara abantu bakataye kuvuga tubyimure azaboneka ryari tubyimure ariko ni gake yabuze ariko niyo yaburaga ntabwo twashobora gusubika gahunda kuko yari gahunda ya leta yateguwe bagenda bava kuri site imwe bajya ku yindi bajya ku yindi abari gahunda yateguwe yo kwibuka ariko abantu bose baravugaga baba abaturage baho twaturutse pasiteri Zirakiza niwe ugomba gusenga ibyo ni ibintu tumwibukiraho iwacu twashyize urwibutso turajya kudushimira umuryango batubaye hafi baradufashije ubu imiryango yacu babandi bari inshuti ze bari mu rungano ubu dufite aho baruhukiye kandi heza abahesheje agaciro kandi twishimira ko n'umuryango we wagizemo uruhare yabaye mu buzima butoroshye cyane muzi politike twa yabayemo politike y'ivanguramoko ivangura karere ngira ngo twese turabizi byatumye aba mu bihugu byinshi by'amahanga agishyanga kubera politike mbi yari mu gihugu cyacu kandi aho hose turi hano dushima Imana ko yamurinze aho hose yagiye avuga ubutumwa arigisha mu mashuri asanzwe natwe uko turi hano abamureba yagiye yigisha basekuru abandi base namwe muri hano kandi nzi ko mufite byinshi yabagejejeho cyane bijyanye n'ijambo ry'Imana ndetse n'ibijyanye n'amateka ariko twishimira uyu munsi muri ubuhunzi ni bubi twishimire ko aruhukiye mu gihugu cye Imana ishimwe
mubyukuri bitubabaye nubwo buri amaranga mutima ntabura kuko umuntu n'umuntu kandi umuntu muzima arabona amaranga mutima ariko twishimiye ko atabarutse kandi yarakomeje umugambi w'ugukunda no kwemera Imana kandi no gusakaza ubutumwa bwiza Imana yakoreye ngira ngo aho tugeze nayo no kumwitura ariko twebwe uko turi hano icyo nabisabira se ubutumwa yaduhaye mu myaka yose amasa twigisha uyu munsi turamutaramiye muri afite isano rikomeye n'Imana ngira ngo ushaka gusanga we yibe ari kumwe n'Imana ari buryo bwayo basanga barimo batwenga bisekera ariko twe turi hano bamwe tubabaye ariko se ubwa butuma yaduhaye za nyigisho nziza yaduhaye aka kanya nako kubwira wowe wese uyu munsi mpande ivuze wowe wanyu jya mu ruhe rwandi wajya mu ijuru cyangwa se wajya ahandi agira ngo rero ubutumwa yadusigiye tubusigasire icyo tubasaba ni uko buri wese yaba umusemburo n'ibisubizo byubaka igihugu byubaka abanyarwanda kuko ngira ngo atabaruka asinzira tubona ubutumwa abantu benshi ubutumwa bwaracishikanye ku ma WhatsApp ikoranabuhanga murarizi abantu benshi bakavuga ati tubuze inzu y'ibitabo hari n'abakoreshaga ijambo ngo inzu y'ibitabo irahiye ariko Pasiteri Ezra Mpyisi ibitabo yarabidusigiye kandi turabifite uyu munsi ikoranabuhanga ririho ubutumwa bwose yaduhaye n'uyu munsi turi mu bihe byo kumusezeraho hanyuraho mesaje nyinshi yagiye atanga mu bihe bitandukanye yego nta zindi nshyashya tuzabona ariko izo yaduhaye zirahagije bivuga ko ibitabo birahari ntabwo yanzu y'ibitabo ihiye ahubwo twe duharanire kubukoresha neza duharanire gukundana kubahana kuko niwo murage yaduhaye Imana yakoreye imwakire Imana ibahe umugisha murakoze cyane
kineje mujezi uyeye uchokora tutaya yote tutajamba kujera iwachu Bibiria, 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 Bibiria,
ure mugishi mawisi ibere kisiri jamubara tena hose duga bibiria ishampo timana Mă